Yes, reka nizere yuko mumeze neza, reka nizere yuko mutangiye icyumweru mumeze neza cyane, imbaraga ari zose, ibintu ari bombo. Ndizera yuko rero mwaramutse neza, mwavuye mu cyumweru nta mavunane, nta bintu bya rendiyoze, ahubwo mutangiranye imbaduko icyumweru cyanyu. Yes, ni amakuru y'imikino, ndaje ngo tuganire. Ese harimo kuvugwa iki? Ama ekipe ari kugenda arangiza deal, arangiza deal, arangiza deal. Ekipe ya Murera ikoze deal ikomeye cyane, igize gutya rwose ikora deal, nayo iri kugenda irangiza affaire gake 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 cyane, igenda irangiza ibintu. Murabizi neza yuko buriya ama ekipe iyo udakozemo bwa mbere, cyane cyane nk'ama ekipe y'iwacu, muzi neza ko ntabwo aba azwi ku ruhando mpuzamahanga, yewe n'amafaranga ntabwo afite amafaranga menshi. Iyo udakozemo bwa mbere rero ngo ufatirane abakinnyi, uku kwezi kukakurangirana kwa gatandatu, uretse ko nta n'ikintu bizaba bikibara ku ma ekipe y'iwacu, ku kwezi kukurangiranye weho biba byakurangiranye. Yego, kereka yenda ahandi atazasohoka, ariko aya ma ekipe azasohoka, ibyumweru 2, 3 bya mbere ugomba gukubita ubangura ukuramo ab'ingenzi. Niko rero na Murera igize gutya irabigenza rwose. Birimo biravugwa ko Murera ishobora kuba isigaje umukinnyi umwe gusa, umwe gusa, ko ari we bagomba kurangizanya, ubundi Rayon Sport ikava ku isoko ry'igura n'igurisha, ikarivaho, ikaza igatyaza bifite, ikareba ko bavamo intwaro z'ukuri, imbunda z'ukuri, ubundi bakagenda bakajya guhangana ku ruhando mpuzamahanga muri CAF Confederation. Rayon Sport rero isinyishije abakinnyi babiri, isinyishije abakinnyi babiri, deal done, Rayon Sport irangije affaire. Banza urebe ko wakanze subscribe, banza urebe ko wakanze subscribe wowe ukurikiranye iki kiganiro. Niba uri kumva iki kiganiro ukaba utarakanda subscribe, nawe igihe cyawe ni iki, kanda subscribe, ngwino mu muryango mugari. Niba uzi ko uri umukunzi wa Murera, ukaba uzi ko ufana Rayon Sport, kandaho. Niba utarigeze uhinduka, ukemera Murera, ukemera Rayon Sport, kandaho rero, kandaho nawe dukomeze tubane. Nanjye icyo ngomba kuzajya ngukorera nta kindi, ni ukukugezaho amakuru y'imikino kandi nkayakugerezaho ku gihe kandi yizewe. Yes, reka ibi bintu tubigire ibyacu, ukanda subscribe, ugafungura ako kazogera, ku buryo ninzajya na uploadinga ikiganiro utazajya ukibona uscrollinga, ahubwo bazajya bahita bakumenyesha, bagahita bakumenyesha ko dushyizeho ikiganiro, ugahita ucyumva mu ba mbere. Reka dukubite tubangura, turaseho cyane, turaseho cyane twihuta. Murabizi neza yuko ama ekipe y'iwacu kimwe n'ayandi muri Afurika bari ku isoko ry'igura n'igurisha, cyane cyane ama ekipe agomba kuzasohokera ibihugu mu mikino mpuzamahanga. Aho harimo Rayon Sport na ekipe ya APR. Rayon Sport muri Confederation, APR muri Champions League. Rayon Sport rero mwarabibonye ko hari abakinnyi b'Abanyarwanda yaguze, ariko igeze ku isoko mpuzamahanga il faut faire attention, igenda gake. Turibaze se bigenze bite ko Rayon Sport igenze gake, ko umuvuduko yari itangiranye igura Abanyarwanda atari wo turi kubona? Ni iki kibaye? Habaye iki? Ubwo rero Rayon Sport yari irimo ikorana ibintu ubushishozi, yari irimo yiga ku bakinnyi igomba kugura. Bavuze ko nyuma y'aho directeur technique aziye, yavuze ko nta bintu byo kumuzanira umukinnyi ngo uyu ngo yakinnye aha, yakinnye aha, oya, mwereke match ze byibura eshatu zikurikirana, nashima arakubwira ati: "Njyewe aba bakinnyi cyangwa se uyu mukinnyi ndamwemeye, uyu ndamwanze." Nibyo birimo kuba rero, ni ubwo buryo muri kubona Rayon Sport iri gutinda kuba yagira gute, yasinyisha abakinnyi. Ariko ubu ngubu irangije deal ebyiri, isoje deal ebyiri. Rayon Sport murabizi neza ko yavuze ko igomba kugura full attack, attaque yuzuye. Ubwo ni abawinga babiri n'umwataka. Abandi wenda izagenda yongera amasezerano aba yari ifite, ariko igomba kugura abawinga babiri n'umwataka. Murera rero igize gutya ku isoko, imanuye abawinga babiri. Bishoboka ko umwe ari kuva Cameroon, undi ari kuva ngo Burkina Faso, hakaba abandi bari kunuganuga umukongomani. Rayon Sport yavuze ko ibyagiye kuzajya ibikora mu ibanga rikomeye. Simbabeshye, amatransfer tuvuga muri Rayon Sport nibyo baba baganirijwe, ari abanyamahanga baba bavugishijwe, bagezweho bakabahamagara. Ariko kumenya official uwasinye muri bo wateretseho bya nyabyo biragoranye muri Murera. Ibi bintu biragoranye. Yaravuze ati: "Twakoze ubushize amatransfer, twayatangaza bakagenda bakadukubita agapapu, twayatangaza bakagenda bakadukubita agapapu." Bati: "Bityo rero natwe ubu ngubu ntabwo dushobora kuzongera gukora ikosa, ntabwo dushobora kuzongera gukora ikosa ryo gutangaza umukinnyi utarasinya, ntibishoboka." Ariko igihari, amakuru ya nyayo mfite ni uko hari abakinnyi barangizanyije na Rayon Sport babiri b'abawinga. Ubu abagenti baboneye Rayon Sport abo bakinnyi bafashe ku mukinnyi witwa umwataka, niho bafashe. Aho ntabwo umutoza ari kubigiramo uruhare, ni abagenti bakomeye bari kuzana umukinnyi bakamwereka directeur technique, akababaza ibyo ashaka ko uwo mukinnyi, bakabimwereka, yamushima akavivura. Bivugwa ko bamweretse abawinga bageze muri batandatu, ariko yashimyemo abo babiri. Niba ari uriya w'umukongomani n'undi umwe, niba ari ngo yashimyemo babiri mu bawinga batandatu bari bamweretse. Abo yashimye rero, ewana, deal yamaze kuba done, byamaze kurangira, Murera yamaze guterekaho. Uko bimeze, uko directeur technique arimo ahiga hirya no hino n'aba agenti bakomeye, niko umutoza wa Rayon Sport Haringingo Francis ku rundi ruhande nawe yafashemo cyane, yafashemo bikomeye, yafashemo bikomeye. Mwabibonye ko yatwaye igikombe mu Burundi mw'iriya mikino bari bafite, mwabibonye. Ariko iyo ntabwo ariyo ntego nyamukuru yari imujyanye mu Burundi, oya. Intego nyamukuru nta yindi, ni umukinnyi bita Richard Ndayishimiye. Uwo niwe ntego nyamukuru. Uwundi ukurikiyeho bamwita Henry Musanga, uwo nawe ni intego nyamukuru ya Haringingo kuba ahagaze i Burundi aka kanya. Bikaba biri kuvugwa yuko rero agiye ngo kubakonvenka, akabumvisha uburyo bagomba gusinya muri ekipi ya Rayon Sport, bagasinya vuba vuba rwose, ibintu Rayon Sport ikabizera nk'abakinnyi bayo. Ariko ubu ngubu igihari ni uko rwose barimo kuganira neza, ibiganiro birimo biragenda neza. Ariko nka Richard wayibayemo, Henry Musanga uyumva, bose ikintu bari guhurizaho ni kimwe: "Hanze mushyire amafaranga hano." Ati: "Rwose twe twiteguye gukinira Rayon Sport, tukayihereza ibyo dufite byose, kandi turabizi neza ko tuzayiha umusaruro wa nyawo. Ahubwo natwe icyo tuyisaba ni iduhe amafaranga." Barabizi neza yuko Murera igusinyishije itayaguhaye, turabizi. Nubwo ibintu bigomba guhinduka, ariko iracyafite ya sura, ya sura iracyayambaye. Bikaba bivugwa ko rero rwose bamaze kumvikana na Haringingo, ikirimo kubura ni udufaranga, kandi muri iki cyumweru dutangiye ngo bararangizanya na BK, ibahereza amafaranga, bagire gute, basinyishe abakinnyi. Ibyo rwose ngo ni vuba vuba, amafaranga araza kugera ageraho. Rero mushobora kuzabona Rayon Sport umufuririzo irimo isinyisha abakinnyi. Ni ikibazo cy'igihe, ni ikibazo cy'amafaranga. Abakunzi ba Murera rero mushonje muhishiwe, nta kintu kidasanzwe. Ubwo yageze ku banyamahanga nyine ukabona ko yifashe, ni uko bo benshi murangizanya deal umuhaye amafaranga, ntabwo waza umubwira ngo nkopa nkopa, oya, deal ni amafaranga. Bityo rero Murera mwitegure mw'iki cyumweru ko nimubona ibonye amafaranga, abakinnyi bose mwumvise irabamanura i Nyarugenge, irabamanura, irabamanura Rayon Sport. Yes, reka nizere yuko rero mukomeje kugubwa neza. Reka mbifurize gukomeza kugira ibihe byiza, reka mbifurize gukomeza kugubwa neza. Iyi ni Leo Sport TV, channel yanyu. Amakuru y'imikino yo ntakagaruka. Ariko iyindi nkuru ihari, Sindi Paul Jesus yavuye muri Rayon Sport, mwana mukunda yagiye muri Marine. Sinzi uko biba byagenze, sinzi uko Rayon Sport yabipanze, kuko niba bavuga ko barimo kubaka bakarekura Sindi Paul Jesus, ntabwo ari ikintu twakwishimira, ntabwo rwose hano byari bikwiye ko. Ariko ku rundi ruhande rero uriya mwana akeneye ahantu akina, nabyo tujye tubyumvikanaho. Akeneye ahantu agomba gukina akazamura urwego rwe. Bityo rero muri Marine nta pressure izaba imuriho, nta kuvuga ngo match ntiyitwaye neza nk'induru zivuge, ahubwo agiye gukina ibintu bye yumva kandi azi. Dushobora nko mu myaka nk'ibiri, itatu kubona Sindi Paul Jesus uri ku rundi rwego. Dushobora rwose kumubona ku rundi rwego. Ngayo nguko rero, ngayo nguko. Reka mbifuriza gukomeza kugubwa neza, mukomeze kugira ibihe byiza, turabakunda. Amakuru y'imikino yo nakagaruka, upfa kuba warakanze subscribe, ugafungura inzogera, ayo yo rwose azajya akugeraho buri munsi. Ukomeze kugubwa neza rero, bye bye, ciao ciao, turabakunda cyane, mugire umunsi mwiza cyane.